muraho neza mukomere cyane mwene data. Yego mukomere. Twari tumaze iminsi tutaherukanye, turi gushima Imana hano iwacu mu ntara y'Uburengerazuba. Reka rero n'ubundi tubaha ikaze muri uyu mwanya kugira ngo mudusangize icyo Imana yashyize ku mutima wanyu. Murakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Pastor Ivugayabagabo Jean Pierre. Ndi umugabo ndubatse, mfite umugore n'abana 3. Turashima Imana cyane kandi dushimiye kongera kubonana namwe. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Itorero ni Methodiste ini nkorera mu ntara y'Iburasirazuba mu karere ka Ngoma, umurenge wa Kibungo. Itorero ryubatse ahantu hitwa Igatonde, nyoboye paruwasi ya Gatonde. Urakoze cyane. Amen. N'ubundi nkuko mubyumvishe umupasiteri tugiye gusangira nawe ijambo ry'Imana, Ivugayabagabo Jean Pierre. Dufite ijambo rifite intego ngo ubuzima bwawe ni umushinga ukomeye w'Imana. Mwene data mushiki wanjye, utega amatwi ijambo ry'Imana wumve neza ko ubuzima bwawe ari umushinga ukomeye w'Imana. Reka tumuhe ikaze n'ubundi akomeza dusangiza iryo jambo, nawe kandi ukomeze gutega amatwi. Ni karibu mwene data. Murakoze cyane. Ijambo ravuga ngo umushinga wowe ubwawe, ubuzima bwawe ni umushinga mugari cyangwa se ukomeye cyane w'Imana, ni umushinga mugari. Reka turareba mu gitabo cy'Itangiriro igice cya mbere umurongo wa 26 kugeza kuri 31. Reka dusome mu izina rya Yesu, twemerere Vera adusome iryo jambo. Murakoze cyane. Ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Itangiriro igice cya mbere ku murongo wa 26. Imana iravuga iti, tureme umuntu agira ishusho yacu ase natwe, batwara amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'amatungo n'isi yose n'igikururuka hasi cyose. Imana irema umuntu ngo agire ishusho yayo, afite ishusho y'Imana niko yamuremye, umugabo n'umugore niko yabaremye. Imana ibaha umugisha. Imana irababwira iti, mwororoke mugwire mwuzure isi, mumenyereze ibiyirimo, mutware amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'ibintu byose bifite ubugingo byigenza ku isi. Kandi Imana irababwira iti, dore mbahaye ibimera byose byera imbuto biri munsi yose, n'igiti cyose gifite imbuto zirimo utubuto twacyo bizabe ibyo kurya byanyu. Kandi inyamaswa yose yo mu isi n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'ikintu cyose gikururuka ku isi gifite ubugingo, mbihaye ibimera bibisi byose ngo bibe ibyo kurya byabyo. Imana yacu tugire neza. Amina. Ni ijambo ryiza cyane. Icyo gihe nibwo umushinga wari utangiye. Imana itangije umushinga wo kurema umuntu. Yego. Icyo gihe nibwo umushinga wari utangiye. Daniel usomye iri jambo nongeye kumva mfashijwe cyane. Buriya umuntu yagiye ahura n'ibintu byinshi bitandukanye byagombaga no gutuma umuntu yibagirana burundu, ariko kubera yuko umuntu ari umushinga w'Imana ntushobora guhomba, ntashobora gupfa ngo ibyo umuntu birangire burundu. Yesu atugire neza cyane. Amen. Haleluya. Amina. Impamvu ijambo rije ku buzima bwawe ni ukugira ngo tukubwire yuko ibyo uhura nabyo byanze bikunze ntacyo bizagutwara, kuko Imana igufiteho umugambi muremure cyane. Ni umugambi mugari cyane. Ijambo ry'Imana ritubwiye uburyo Imana yaremye umuntu. Iravuga ngo tureme umuntu ase natwe. Yego. Tureme umuntu tumuhe ategeke inyamaswa zo mu kirere. Tureme umuntu atware ibintu byose biri ku isi. Tureme umuntu ategeke amafi, ategeke inyoni mu kirere ziguruka. Imana yacu icyubahiro cyane. Urumva umuntu Imana yamuremye yabanje kubitekereza, yabanze ikoresha inama ikomeye cyane kugira ngo ireme umuntu. Ni umushinga wari utangiye. Yesu atugenza cyane. Ukomeje iravuga ngo ntabwo ari byiza ko uyu muntu aba wenyine, reka muremere n'umufasha umukwiye. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Haleluya. Amina. Umushinga ni umushinga wari utangiye uwo munsi, nanjye byari kugira ngo nzabeho nawe kugira ngo uzabeho. Imana yacu ihabwe icyubahiro cyane. Reka twusa cyane twongeye turebe ijambo ry'Imana. Dusanga igitabo cya Yosuwa, igitabo cy'umukozi w'Imana Yosuwa, n'undi ni igice cya mbere umurongo wa 1 kugeza ku murongo wa 9. Twumva ukuntu umushinga w'Imana wakomeje. Dusome Yosuwa igice cya mbere ku murongo wa 1. Ubwo Mose umugaragu w'Uwiteka yaramaze gupfa, Uwiteka abwira Yosuwa mwene Nuni umufasha wa Mose ati, umugaragu wanjye Mose yarapfuye, none ubu haguruka wambukane n'abantu bose ruriya ruzi rwa Yorodani, mujye mu gihugu mbahaye,
mwebwe Abisiraheli, aho muzakandagira hose ndahabahaye, nk'uko nabwiye Mose, uhereye mu butayu no kuri uriya musozi Lebanoni ukageza ku ruzi runini rwita Ufurate, igihugu cyose cy'Abaheti kugeza ku nyanja nini y'Iburengerazuba, nirwo rugabano rwanyu. Nta muntu n'umwe warinda guhagarara imbere iminsi yose yo kubaho kwawe, nk'uko nabanaga na Mose niko nzabana nawe, sinzagusiga kandi sinzaguhana. Komera ushikame, kuko uzatuma aba bantu bazungura igihugu narahiye ko nzaha abasekuruza babo. Imana yacu tugire neza. Amen, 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 amen. Umushinga w'Imana wari ugikomeje, Abayisiraheli bavuye muri Egiputa. Yego. Hari isezerano bari bafite. Nukuri. Hari icyo baravuganye na Aburahamu. Yego, natwe dufite isezerano. Natwe dufite isezerano. Yego, twahawe n'Imana. Twahawe n'Imana. Nubwo bari bari mu gihugu cy'ubunyage, nubwo bari mu gihugu cy'uburetwa, ariko bafite isezerano ko bazagera mu gihugu cy'i Kanani. Umushinga w'Imana ntabwo wari uhagarariye muri Egiputa. Ntabwo umushinga w'Imana uhagarariye kwa Farawo. Yego. Oya, ahubwo umushinga w'Imana warakomeje. Haleluya. Mose amaze gupfa ntabwo umushinga wahagaze. Nukuri. Ahubwo Yosuwa yarongeye, Imana yarabwira ati hagurukana n'ubwoko bwanjye. Haleluya. Hagurukana n'ubwoko bwanjye mbajyane mu gihugu cy'isezerano, aho muzakomeza kunkorera. Oya, tubivuge neza, aho muzakomeza kunkorera. Haleluya. Yesu atugire neza cyane. Amina. Nta gishobora guhagarika umushinga w'Imana, nta gishobora kwitambika isezerano ry'Uwiteka Imana, kuko Imana niyo ifite umugambi mugari cyane. Buriya reka nkubwira, abantu bashobora kubona ko ibyawe ari aho birangiriye, ariko biracyakomeje mu izina. Birakomeza. Isezerano rirakomeje mu bana bawe, isezerano rirakomeje mu buzukuru bawe, isezerano rirakomeje mu buzukuruza bawe. Haleluya. Abazamukomokaho bose Imana ihabwe icyubahiro cyane. Amina, amina. Oh haleluya, haleluya. Amen. Oh haleluya, haleluya. Amina. Oh haleluya, haleluya. Amina. Natwe turi mu rubyaro rwa Aburahamu. Dufite isezerano, dufite isezerano. Bana bamwe muzaba kiriya gihugu, kiriya gihugu cy'Abaheti n'Abahivi, kiriya gihugu muzakizungura kandi muzagitura. Aho. Yesu atugirire neza cyane. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Isezerano ry'Imana rizasohora. Nubwo byakomera cyane, nubwo wahura n'intambara, nubwo wahura n'ibigeragezo. Abisirayeli banyuze mu bikomeye, ariko bagera mu gihugu cy'isezerano. Bagera mu gihugu cy'isezerano. Haleluya. Imana ihabwe icyubahiro cyane. Ni umushinga w'Imana ukomeza. Amina. Reka twongere dusome igitabo cy'umuhanuzi Yeremiya. Yego. Igitabo cy'umuhanuzi Yeremiya. Kumva ukuntu umushinga w'Imana watangiye kera, kandi reka adusome Yeremiya igice cya mbere. Yego. Umurongo wa 4 n'uwa 5. Yeremiya igice cya mbere ku murongo wa 4. Yego. Reka dusome. Nuko ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti, nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko, kandi nakwejeje utaravuka, ngushiriraho kuba umuhanuzi uhanurira amahanga. Amen, amen. Amina. Amen, amen. Amina. Turishimye cyane. Yego. Imana ibwira Yeremiya, iramubwira ngo nakumenye kera. Nakumenye kera, ntarakumenya utaravuka. Turi muri kuri jambo, ndabwira wowe ngo Imana yakumenye kera. Yarakumenye. Imana yakumenye kera itarakurema. Irakuzi. Umushinga wuteguye kera utarabaho. Haleluya. Umushinga wuteguye kera utaravuka. Nukuri. Umushinga wuteguye kera ukiri mu nda ya nyoko. Imana hari icyo yakuremeye. Hari icyo yateguye kera. Haleluya. Abantu batazi, abantu batamenye. Abo muvukana batazi, abo mwabanye mu ishuri batigeze kumenya. Abantu muturanye batigeze kumenya. Icyo Imana yakuremeye kigiye kugaragara mu izina rya Yesu. Amina, amina. Icyo Imana yakuremeye kigiye gusohora mu izina rya Yesu. Oya, bivuge. Nubwo wahura n'intambara, hari icyo yakuremeye. Haleluya. Kandi isezerano yaguhaye rizasohora. Iryo rizasohora. Nukuri. Imana ishimwe cyane. Amina. Yeremiya aramubwira ngo Yeremiya nakumenye kera. Ndavugana nawe ngo Imana yakumenye kera. Nukuri. Ni wowe Imana ibwira uyu munsi wa none. Imana yakumenye kera. Imana yakumenye kera utaravuka. Imana yacihabwa icyubahiro cyane. Ibyo ubona byose imbere yawe, ibyo byose oya ntibigutera ubwoba. Hari ikimana yakuremeye. Iminsi yawe iri imbere y'Uwiteka Imana. Iminsi yawe iri imbere y'Uwiteka Imana. Iminsi yawe Imana ifite mu biganza byayo. Umugisha wawe Imana ufite mu biganza byayo. Ayiwe, haleluya, haleluya. Amina, amina. Ntugire ubwoba, ntutinye. Imana ibwira Yeremiya iramusanga. Nawe Imana igusanze uyu mugoroba. Imana igusanze iyi saha. Imana igusanze kuri tariki. Irakubwira ngo uhumure, yakumenye kera utarabaho. Nubwo uhura n'ibigeragezo
ibigeragezo yakumenye utarabaho, n'ibyo uri guhura nabyo irabizi, ifite n'uko yabirwanya, izakurwanirira pakugeze ku isezerano ryawe. Haleluya. Imana cyangwa icyubahiro cyane. Tuzamura Imana icyubahiro cyane. Amina. Imana ibwira Yeremiya, ariko ndumva uyu munsi ntabwo ari Yeremiya ukibwirwa, ni wowe uri kubwirwa mu izina rya Yesu. Ni wowe uyu mugoroba Imana iri kubwira, ni wowe isaha Imana iri kubwira, irakubwira ngo uhumure, yakumenye kera, yakumenye kera utaravuka, yakumenye kera ukiri urusoro mu nda mama wawe, yakumenye kera ugikambakamba, yakumenye kera ugitangira kugenda, ugitangira gushingura ibirenge. Imana irakuzi cyane, ibyo byitambitse imbere y'amaso yawe. Imana irabizi, humure, bigiye gukurwaho mu izina rya Yesu. Amen. Oh, haleluya. Amen. Ijambo turacyavuga ngo umushinga w'Imana ku buzima bwawe ni mugari cyane. Umushinga w'Imana ku mibereho ni mugari cyane. Ushobora kuba waracuruje ugahomba, ariko nimba ari ubucuruzi Imana yageneye kuzakora, ntabwo ari aho ngaho birangiriye. Ntabwo ari aho birangiriye. Nimba waroroye ntibikunde muri cya gihe, hari amahirwe ya kabiri. Yesu atugiriye neza cyane. Hari amahirwe ya kabiri. Niba bakwirukanye mu kazi, birashoboka ko hari akandi ugiye kubona karenze ko ngaho. Amen. Yego. Haleluya. Amen. Birashoboka ko amashuri uyakikije, ariko ugiye kuyakomeza kuko hari icyo Imana yagambiriye ku buzima bwawe. Amina. Imana cyangwa icyubahiro cyane. Dore amahirwe ya kabiri ahantu aturuka, ni ukwizera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe. Umaze kwizera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, urakira amahirwe ya kabiri mu izina rya Yesu. Ntabwo ari aho birangiriye. Satani yashatse kwica amahirwe yawe, Satani ashaka kugufungira imigisha yawe, ariko hari icyo Imana yakuremeye. Byari bihagaze kubera yuko hari ikintu wari utaramenya, ariko umaze kwizera uwo mwana, amahirwe ya kabiri aragarutse ku buzima bwe. Oh, Imana yacu habwa icyubahiro cyane. Hari abantu bagiye gusubizwa amahirwe yabo, hari abantu bagiye kubona ku mushinga w'Imana ari mugari ku buzima bwabo. Nakubwiye ngo no ku bana bawe umushinga w'Imana urakomeje. Nakubwiye ngo no ku buzukuru bawe umushinga w'Imana urakomeje. Imana yacu habwa icyubahiro cyane. Birashoboka ko hari ibyo wari utarageraho, ariko ndakwizeza ngo ku mushinga w'Imana uracyari mugari cyane. Satani arakwereka ngo muri iki cyumweru, muri uku kwezi, muri uyu mwaka, ngo niho ubuzima bwawe burangirira. Oya, ntabwo upfuye, iyo ndwara ntabwo ariyo kukwica. Umushinga w'Imana uracyakomeje. Oh, haleluya. Amina. Oya, ntabwo iryo deni ryo kukwica. Umushinga w'Imana uracyakomeje. Ayo mafaranga ugiye kuyishyura, hanyuma ubuzima bukomeze mu izina rya Yesu. Imana cyangwa icyubahiro cyane. Nane ndafashijwe cyane. Urakoze cyane, ijambo nanjye rikoze ku mutima. Hari umushinga w'Imana ku buzima bwacu, icyo Imana yagambiriye ku buzima bwacu, nubwo byagaragara ko hari akadomo abantu bashyize ku buzima bwacu, ariko burakomeje. Dushyikire ibyasezeranijwe, tugere mu masezerano. Haleluya. Amina. Haleluya. Iyi Mana ni nziza. Imana ni nziza. Reka dusome ku bice bitatu byahishuwe, ariko dusoreza, kandi ni ukuri ndumva ubwiza bw'Imana ahantu. Imana yacu ihabwa icyubahiro cyane. Haravuga ngo wandikire marayika w'itorero ry'i Sarudi uti, ufite imyuka 7 y'Imana n'inyenyeri 7, aravuga aya magambo ati, nzi imirimo yawe. Aravuga ati aya magambo ati, nzi imirimo yawe, nuko ufite izina ry'uko uriho, nyamara ukaba uri intumbi. Jya uba maso, ukomeze ibisigaye bigiye gupfa. Imana ihabwe icyubahiro cyane. Haleluya. Amina. Bamaso wa mama we, bamaso wa mugabo we. Yesu atugenza cyane. Ni Imana ivugana nawe mu maso y'abana b'abantu hagaragara nk'utariho, ariko Imana ishaka kubaho mu izina rya Yesu. Hari umwuka w'Imana ugarutse ku buzima bwawe, hari umwuka w'Imana ugarutse ku mibereho yawe. Yesu atugire neza cyane. Umwuka w'Imana umanutse ku buzima bwawe, urongera ugahinduka muzima. Ijambo ry'Imana ryashaka kubwira abantu bari barasubiye inyuma, ndashaka kubwira ngo abantu nibagaruke mu Mana, umushinga w'Imana ukomeze ku buzima bwawe. Yesu ahabwe icyubahiro cyane. Hari indi bisigaye. Haleluya. Hari ijambo ngo ukuboko k'Uwiteka Imana ntikwaheze, n'ugutwi kwe ntikwapfuye, ngananirwe kumva, ngananirwe gukora. Yesu ahabwe icyubahiro cyane. Reka nkubwire, ntabwo ari aho birangiriye. Ndongera gusubiramo, ntabwo ari aho birangiriye.
nta nubwo iby'Imana ari aho ngaho bigarukira. Ndakubwira ngo birakomeza mu izina rya Yesu. Reka mu kanya tugiye gufata akanya ko gusenga Imana, ntago ari aho birangirira. Ndabona abantu barafite ubwihebe, ndabona abantu bafite kwigunga gukomeye cyane, ariko umushinga w'Imana urimo uracyakomeza. Yesu ahabwa icyubahiro cyane. Umushinga w'Imana humura uracyakomeza, ntago ari aho iryo terabwoba rivuye ku buzima bwawe. Umushinga w'Imana uracyakomeza ku buzima bwawe. Ni Satani wari ukwitambitse, ni Satani wari uguteje icyango ujye kure y'umugambi w'Uwiteka, ariko garuka ku mugambi w'Uwiteka Imana, kugira ngo Imana yacu itugenza cyane. Kanya tugiye gufata umwanya wo gusenga. Nibyo tugiye gufata umwanya wo gusenga kuri groupe kugira ngo abantu bakire kubohoka, abafite ibibazo, abarwayi, bose bace bugufi imbere y'Imana. Idufite umukiza, umuganga utuvurira ubuntu. Mu kwizera kwawe urakira, kuko hari umushinga w'Imana ku buzima bwawe. Tugiye gusenga Imana, ugire kwizera. Kandi nawe ufite ibibazo, uri mu bigeragezo, uri mu ntambara, urwaye, urwaje, ugire kwizera. Imana yacu iri mu ijuru irakora imirimo n'ibitangaza. Reka mwene data n'ubundi dusengere, asengere n'abarwayi mu mpande zitandukanye. Aho uri hose ugire kwizera, izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Imana rihabwa icyubahiro. Amina. Wari urwaye, wari wihebye, wari wigunze, wari wahombye, byari byanze, ariko ni iryo jambo ryaje ku buzima bwawe ngo uhumure. Umugambi w'Imana ni mugari cyane ku buzima bwawe. Hari ikintu gituma umuntu yumva yagiye kure y'Imana, kubona n'ibyo yifuza biri kure cyane. Satani araza akakongorera, akakubwira ngo birarangiye, akakwinjiza mu byaha, hanyuma ukumva ubaye nk'aho uri mu ishyamba rya wenyine. Ariko ndagusengera kugira ngo muri aka kanya marayika w'Imana gukure muri iryo shyamba, ujye mu mudugudu w'abagiye gutabarwa muri uyu mwaka. Ujye mu mudugudu w'abagiye kwakira ibitangaza n'ibimenyetso ku buzima bwawe. Turi mu mpera z'umwaka mo turasenga ngo Imana iduhe ikimenyetso cy'ibyiza. Hari icyo wabona muri aya matariki agaragaza ikimenyetso cy'ibyiza cy'iby'Imana igiye gukora ku buzima bwawe. Mwene data uce bugufi tubande dusenge, ntusengere isengesho wihana ibyaha, watuza akanwa kawe ubwira Imana aho wagize intege nke, kugira ngo ubwiza bw'Imana burabajyane ku mibereho yawe. Mana turagushimiye, Mana turakunezerewe uyu mwanya. Iri jambo ni iryawe, abaryanditse baryanditse babwirijwe nawe, kandi byose biri mu bushake bwawe Uwiteka Imana Nyiringabo. Nsengeye abamama, nsengeye abagabo, nsengeye abakobwa, nsengeye abasore, nsengeye buri wese wagiye kure y'amaso yawe nyakubahwa. Ni ukuri nyemerera yongere kwibuka ko umugambi wawe uri ku buzima bwe, kandi ko wamunye kera ataravuka. Ndabasengeye Mana, dore baciye bugufi cyane, wemeye agaca bugufi akatura umubabarira ibyaha. Yongere kumva kuri Imana ishoboye byose, yongere kumva kuri Imana y'inyembaraga, yongere kumva ko naho yagera utahamugejeje. Ndasengera ubwoko bwawe Mwami wanjye, uyu muryango mugari ugirire neza, kandi wongere Uwiteka Imana kubigaragariza nanone Mana. Uyu mwaka utarashira hari ikimenyetso wabona, uyu mwaka utarashira hari igitangaza wabakorera, uyu mwaka utarashira hari abo wahindurira amateka. Mwami wanjye arabo bakongera kuzanira ibyiza ku buzima bwabo. Reka umushinga wawe ubwo ushoboye kwaguka ku mibereho yawe Uwiteka Imana, ibyo batabonaga batangire kwibona mu izina rya Yesu. Ndasenze ngo Uwiteka baciye bugufi, binjiye mu mwaka baciye bugufi umutima yabo, binjiye mu mwaka Uwiteka Imana Mwami wanjye bafite umutima ukunezerewe. Ndasenze Uwiteka Imana nyiribihe uyu mwanya, mwijima agaragara mu maso yabo ukurweho. Ndananiza imbaraga z'umwijima, ndananiza imbaraga z'abadayimoni, ndananiza gukora kose kwa Satani, izina rya Yesu Kristo Nazareti. Mana rengera ubwoko bwawe, maze Uwiteka Imana uyu mwanya buri wese yakira ikimenyetso cy'ibyiza, yumve mu mutima wabohotse. Data niyongere kumva kwiheba no kwiganyira, ahubwo yumve yuko icyo wamuremeye Uwiteka Imana no kuzamugira neza. Urakoze Mana, turagushimiye. Urakoze kuri Imana ifite imbaraga, urakoze kuri Imana ishoboye. Twakira impinduka kandi twakira imbabazi zawe utanze, niko tubisabye mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen.